Igitabo cy'abacamanza, icyo ni cyo gitabo tugiye kuganira kuri uyu munsi. Igitabo benshi bashobora kuba bagira ubunebwe bwo kugisoma, ariko muri iyi video tugiye kurebera hamwe inshamake z'iki gitabo cy'abacamanza, ku buryo n'ubutaha bizajya bikorohera kugisobanukirwa. Mu gutangira kwiga iki gitabo cy'abacamanza, dukeneye kubanza kwibaza kuki cyitwa igitabo cy'abacamanza. Iki gitabo kuba cyitwa igitabo cy'abacamanza ntabwo ari abacamanza nk'abuzi bo mu rukiko, ahubwo abacamanza bari bameze nk'abayobozi, yaba mu ntambara, yaba mu gukemura ibibazo by'abaturage, mbese mu buryo bwose bari bameze nk'uko wavuga nk'abami, cyangwa se bari bafite autorite, bari bafite ubutware burenze iby'uko watekereza abacamanza bo mu rukiko. Ku bantu twabanye muri video zabanje, twabonye ko nyuma y'uko Mose ataragishoboye kugeza Abisiraheli mu gihugu cy'isezerano, Imana yatoranyije Yosuwa kugira ngo abe ari we uyobora Abisiraheli abageze mu gihugu cy'isezerano, aricyo Kanani. Yosuwa nawe mu kumara kubagezayo, twabonye ko yaje kugeraho agera mu bihe by'ubusaza. Nyuma y'uko Yosuwa apfuye, ibintu byari bigiye guhinduka, kuko nta wundi muyobozi baje kubona, ahubwo batangiye kuyoborwa n'abo bita abacamanza, aricyo tugiye kuganiraho muri iyi video, muri iki gitabo nyine cyitiriwe abacamanza. Muri iyi video ngiye kukwereka uburyo bworoshye uzajya usomamo iki gitabo cy'abacamanza, ku buryo usobanukirwa ingingo nyamukuru zigikubiyemo. Iki gitabo kigabanyijemo ibice bitatu. Iki gitabo cy'abacamanza kigabanyijemo ibice bitatu. Igice cya mbere ni ukuva ku gice cya mbere cy'abacamanza kugera ku bice bitatu by'abacamanza. Iki gice kitubwira iki? Kadukoresha irindi bara. Iki gice kitwereka kunanirwa kw'Abisiraheli kuba batsinda Abanyakanani. Kunanirwa kw'Abisiraheli. Kunanirwa kw'Abisiraheli. Turaza kubisobanura mu kanya uburyo bananiwemo. Igice cya kabiri ni ukuva ku bice 4 by'abacamanza kugera mu bice 16 by'abacamanza. Aha noneho kuri iki gice cya kabiri, kuva ku gice cya 4 kugera ku gice cya 16, niho batubwira inkuru z'abacamanza. Ndahamya ko muri iki gitabo abantu bita ku nkuru zirimo z'abo bacamanza, ariko ntibamenye nyamukuru icyo baba bashaka kutwereka kuri abo bacamanza. Abenshi bareba uburyo abacamanza, uburyo bari intwari, ba Gidiyoni, bande na bande, ariko turaza kureba icyo umwanditsi agenda agaragaza muri iki gitabo cy'abacamanza. Hanyuma igice cya gatatu cy'iki gitabo ni ukuvuga kuva ku gice cya 17 kugera ku gice cya 21, hatwereka noneho kugwa gukomeye kw'Abisiraheli. Kugwa gukomeye kw'Abisiraheli. Ibi ni byo bice bitatu bigize iki gitabo cy'abacamanza. Reka noneho tubicemo mu ncamake cyangwa se mu buryo bworoshye. Hano twabonye ko igice cya mbere ari ukuva ku gice cya mbere kugera ku gice cya gatatu cy'abacamanza, aho batubwira gutsindwa cyangwa se kunanirwa kw'Abisiraheli kudomina cyangwa se gutwara Abanyakanani. Uti byagenze bite? Imana yari yarabahaye amabwiriza y'uko nibagera mu gihugu cya Kanani bakwiye kuzitondera Abanyakanani. Kubera iki? Abanyakanani icya mbere bari bafite izindi mana nyinshi, kandi Imana yari yarababujije rwose ko bihuza nabo kugira ngo batavanga imyizerere. Icya kabiri, Abanyakanani bari bafite ubundi buryo batambamo ibitambo by'izo mana nyine, harimo no kuba
baratambaga ibitambo by'abantu cyangwa se ibitambo by'abana babo. Ariko ikintu gitangaje ni uko Abisiraheli bageze muri Kanani bagiye bananirwa gutsinda Abanyakanani. Uko niko batangiye kugenda badopta cyangwa se bemerera imico y'Abanyakanani muri bo. Uko niko batangiye kuramya izindi mana z'Abanyakanani. Uko niko batangiye nabo gutangira gutamba ibitambo mu buryo Imana itigeze ibabwira. Urumva uburyo kugwa kw'Abisiraheli kwari kugiye gutangira. Uko niko bagendaga bagwa bakagomera Imana, bakaza bakayitakira, Imana ikabahagurukiriza umucamanza. Twabisobanuye neza ko umucamanza ntuhite ubifata nk'umucamanza wo muri iki gihe gukubita akanyundo akavuga ati uyu nguyu arafungwa imyaka 100. Oya, aba bacamanza bari nk'aba political leaders, bari abayobozi bayoboraga Abisiraheli mu ntambara, ni nk'aho ari bo bayoboraga nyine Abisiraheli. Kuva muri iki gice cya 4 kugera mu gice cya 16 tugenda tubona abacamanza batandukanye. Hanyuma muri abo bacamanza tubonamo abacamanza nka 6 b'ingenzi. Muri abo harimo uwitwa Otiniyeli, harimo Ehudi, hakabamo n'uwitwa Debora. Abo ni bamwe mu bacamanza 6, bombanje kubabwira 3 bagiye bafasha Abisiraheli mu gutsinda izindi ntambara. Ni ukuvuga ngo baratsindwaga bagomeye Imana, bakaza bakayitakira, Imana ikabahagurukiriza umucamanza, bagatsinda intambara zimwe na zimwe, bakongera bakagwa, none bakagaruka bagatakira Imana, ikabahagurukiriza undi mucamanza, gutyo gutyo. Hanyuma ariko tuza kugira abacamanza nka 3 noneho b'ingenzi tubona ko muri ibi bice bitaho cyane, ndetse ni n'inkuru abantu benshi ndahamya ko harimo nyinshi bazi. Hariho umucamanza wa mbere witwa Gideyoni, hakabaho umucamanza witwa Yefuta, hakabamo n'umucamanza witwa Samusoni. Hanyuma aba bacamanza nabo reka tubavugeho, kubera ko abantu benshi bazi ibikorwa byiza byabo, nyamara iki gitabo cy'abacamanza kigenda cyerekana ubuhenebere bw'aba bayobozi babo, ndetse tudasize n'Abisiraheli. Uti gute? Reka duhereho kuri uyu Gideyoni. Gideyoni Imana yaramuhamagaye ati ni wowe ugiye gucungura Abisiraheli, cyangwa se ugiye kubafasha gutsinda intambara. Gideyoni abanza kujijinganya ati Imana ko ndi umunyantege nke n'iki. Aho niho haza icyanditswe abantu benshi bazi, aho Imana yamubwiye ati Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, wa munyembaraga. Ni ukuvuga ngo Imana yabonaga Gideyoni ikamubonamo imbaraga agiye gukoresha, ariko Gideyoni we yibona nk'umunyantege. Uko niko byaje kugenda. Imana yaje gufasha uyu Gideyoni atsinda Abamidiyani akoresheje ingabo 300 gusa. Urumva Gideyoni yari azi ko nyine ari buzane nk'amabatayo n'amabatayo y'ingabo. Imana yavuga ati oya, kugira ngo nkwereke ko atari imbaraga zawe, ukeneye abasirikare 300 bonyine. Baje gutsinda koko intambara, ariko ikibazo iki gitabo nyine cy'abacamanza kigenda kitwereka kuzamuka k'umucamanza umwe ndetse no kugwa kwiwe. Uyu Gideyoni rero nawe niko byaje kugenda, kuko uko yatsindaga intambara byaje kumera nk'aho asigaye ari wenyine, akajya arwana intambara ari kubona ko ameze nk'aho ari wenyine. Ibyo byaje gutuma Gideyoni atangira kwica bene wabo b'Abisiraheli, abashinja ko bamuvunisha cyangwa se arwana intambara ameze nk'aho bo batamushyigikiye. Ibyo rero byaje kugenda biba bibi cyane, yewe byaje kurangira Gideyoni abumbiwe igishushanyo. Uko niko byaje kurangira, ndetse n'Abisiraheli basigaye bakikubita imbere. Ibaze kuba Imana yarababwiye ati nyamuneka ni njye Mana yonyine, bikaza kurangira hari igishushanyo cya Gideyoni basigaye bikubita imbere nk'intwari yabo. Urumva ko bigenda bitwereka uburyo ibintu byagiye biba byiza, ariko bikarangira n'ubundi bije kumanuka. Uko niko nanone batangiye gutsindwa nyine kubera ubwo buhenebere bwabo. Imana yarongeraga ikumva gutaka kwabo, ikabahagurukiza undi mucamanza. Uko niko rero Yefuta nawe aza gukurikira. Hanyuma uyu Yefuta yari umugabo rwose munini w'igikwerere, wiberaga ahantu mu misozi. Abakuru rero bo b'Isiraheli nibwo bazakumutakira ati nyamuneka Yefuta ngwino dufashe gutsinda izi ntambara gutya na gutya. Uyu Yefuta koko nawe yaraje arabafasha, baza gutsinda intambara
mu bwoko bw'Abamoni. Hanyuma ikibazo cyaje kuba nuko uyu Yefuta yiberaga mu misozi. Mu by'ukuri ntabwo yari asobanukiwe Imana ya Isiraheli, naho Imana ya Isiraheli itandukaniye n'izindi mana. Uyu we rero byaje kugenda bite? Ibaze ko uyu mugabo hari aho yaje gukora isezerano n'Imana akavuga ngo numfasha nkatsindira intambara nzagutambira umwana wanjye. Ibyo bintu byari bimeze nk'igitutsi mu maso y'Imana. Ibaze ko amahanga yose yari akikije Abisiraheli bari basanzwe batamba ibitambo, ariko bo batambaga ibitambo by'abantu kugera n'aho batambira izo mana ibitambo by'abantu. Ariko Imana kugira ngo ibereke itandukaniro ryayo n'izo mana zindi, yo yari yaravuze ko kubera urukundo bakunda bazajya batamba inyamaswa cyangwa se intama igapfa mu cyimbo cyabo, kubereka ko iyo n'Imana yita ku bantu ndetse itanashaka ko bapfa muri ubwo buryo, ngo niyo bari kwitambira. Ariko uyu Yefuta ibaze gukora ikintu nk'icyo ngicyo, agasezeranya Imana ko nimufasha gutsinda azayitambira igitambo cy'umwana. Ibyo byari bimeze nko kuyikora mu jisho. Ibyo byagaragaza ko nawe atazi ikintu na kimwe ku Mana ya Isiraheli. Ubwo rero urumva Abisiraheli nanone bigaragaza uburyo bazamutse bafite umuntu ubafasha gutsinda, ariko bikaza kurangira bimanitse. Uko niko yongera ikazamura undi mucamanza mbese bikaguma muri ibyo ngibyo, baraguye bagiye gutakambira Imana, bazamura undi mucamanza nawe arabatengushye, bigakomeza gutyo gutyo. Ubwo nyuma ya Yefuta haje kuzamuka undi witwa Samusoni. Uyu Samusoni rwose yakuze ari umwana ababyeyi be bahawe amasezerano, bavuga ati uyu mwana ugiye kuvuka ni igitangaza, n'ikimenyimenyi ntimuzamukate umusatsi we kuko azaba nk'umucunguzi w'ubwoko bwa Isiraheli. Ubwo niko byaje kugenda. Samusoni yakuze ari umuntu ufite imbaraga zidasanzwe, kugera aho yatsindaga Abafilisitiya benshi cyane ari umugabo umwe. Ni ukuvuga ngo uyu yari umugabo koko w'imbaraga, ndetse imbaraga twavuga ko ari iz'Imana. Ubwo urumva ko nawe arazamutse atangiye gutsinda intambara, ibintu biraryoshye, ariko abacamanza bose bagendaga bongera bakagwa mu buryo bukomeye. Uyu Samusoni byaje kugenda gute? Yari umugabo koko ufite imbaraga z'Imana, akafasha Abisiraheli gutsinda intambara nyinshi. Gusa ikibazo uyu mugabo icya mbere yariyemeraga. Ni ukuvuga ngo yumvaga imbaraga nyine afite ari imbaraga zavuga ati jyewe ariko nabakubitira abagabo koko magana. Ikindi cya kabiri, uyu mugabo yari umunyarugomo ku buryo budasanzwe, ndetse ibyo byaje kurangira uyu mugabo atsinzwe n'umugore, aho umugore yaje kumwiba umugono akamukata umusatsi. Iyo nkuru abantu benshi barayizi, ndetse kugeraho Samusoni byaje kurangira yirimburanye n'abanzi biwe. Ubwo urumva kugwa kw'abo bacamanza bose. Hanyuma icyaje gukurikiraho mu gice cya 17 kugera mu gice cya 23, noneho tubona ubuhenebere budasanzwe bw'Abisiraheli. Ubwo urumva abacamanza Imana yagenda ihagurutsa bose barabatenguha, bose bakaza bimeze neza, ariko bikaza kurangira n'ubundi basubiye hasi. Bikaza biryoshye, ariko bikaza kurangira n'ubundi bose bongeye kugwa. Ubwo noneho Abisiraheli bari bagezaho badafite umuyobozi n'umwe, ari bo bagiye kwifatira icyemezo. Kugira ngo wumve uburyo ibyo bintu bikomeye, uribuka aho Adamu na Eva bahabwaga amahitamo, murahitamo kunyumvira muyoborwe nanjye, cyangwa se mujye kuri iki giti kimenyesha icyiza n'ikibi mubeho mwibeshaho. Uribuka ikintu cyabaye aho abana babyaye Kayini yishe Abeli, ndetse ikibi kikinjira mu isi. Uko niko Abisiraheli nabo batangiye kwibeshaho, aho kubeshwaho n'ibyo Imana yababwiye, batangira noneho kwibeshaho, bakagena icyiza bashingiye ku mitekerereze yabo, ndetse n'ikibi bashingiye ku mitekerereze yabo. Byari ibihe bidasanzwe, ibihe bibi cyane. Ibaza aho Umwisiraheli agena icyiza yishingiyeho, akagena ikibi yishingiyeho. Ubwo urumva byari byuzuyemo kwihorera, gufata ku ngufu, kwicana, mbese byaragiye ibi bihe by'akaga, ibihe bibi cyane, ibihe bidasanzwe. None tukibaza
ibi bintu byari kugenda bite? Gusa wibuka Abisiraheli bari bafite isezerano ry'uko nubwo bafite iyo mitima inangiye cyangwa se ikomeye nk'amabuye, ariko Imana yari yabahaye isezerano ko izabahindurira umutima ikabaha umutima woroshye nk'inyama. Ibyo nabyo byari mu bintu bari bategereje kuri Mesiya uzaza. Ibi bintu byagombaga gukemuka gute? Byanga byakunda niba Abisiraheli bari kwiyobora, ibyo ari byo byose bakeneye umuyobozi. Byaba ngombwa akanagira n'umwami nk'uko n'andi mahanga yari afite abandi. Ibyo ni byo tubona mu kindi gitabo gikurikiraho. Izo zari incamake z'igitabo cy'abacamanza. Hanyuma mu kindi gitabo gikurikira niho tubona noneho uburyo Abisiraheli ibibazo bari bari gucamo byaje kubonerwa igisubizo. Tubonane mu yindi video.